ya kuri urugero cyakira filime. Filime ndi kureba gutwara iki? Asije wayirebeye filime amasaha 25 kireba filime. Jinjira ari kugera ntabwo ndi Pamella. Mvamubwire na. Usiko Siuka cyacu Pamella yo kumangara barebana kuri video call. Cyati go. Iwe nakibuka. Cyati ni bavugana. Kiri ku moteri. Ndakibuka. Ni Pamella suziko yagiye hanze agasiga telefone. Yarayisize kuko ndabyiye. Ngiye kona muranya yamwanishira yende ngo tatanda. Ndamubwiye ngo ndi Pamella umunsi yatuvumbuye. Murego ntabimenya. Ase Pamella ntazaba yaje namwe. Pamella ntabimenya nabuzabukira mahani ntabwo yaje. Nari telefone yisigiye iki? Mugicata iwe. Ntabimenya. Ukuntu yakundaga kiraki. Oya soye mufana se yengana nawe. Ntabimenya zakwica. Aho ufite ibibazo. Nzabivuga. Ubivuze shanzo bereka nkubwire. Ujye kuvuga ibikureba sibyo? Akora yabira ntabwo nzavuga ariko cyangwa uzakire wowe cyitire. Cyangwa amakindi. Ahubwo nyine nuko ndi gukavaringa sisi narese namukavarinze bakamenya ko ari agasire yagiye. Ugize ubwenge. Sawa. Bro, imeze Eshani kweli bro. waheze mu buriri. Cyari ibintu ndi gukora kuri machine tu. Enda hanga ndikora kawaine. Shaka nze nicara nyine nanjye twe tuyavuga. Bashwe dusangira nawe kabisa. Cheers bro. Meze bon. Ugere kunyota. Shose cyaka nari mfite. Mbaruka naraye hangover. Hangover se usigaye umutaga nyinshi? Shamani bronega na myaka 100 umuntu ateze nase. Usigaye zinkwera he? Bafite ibisponsa nyine nawe urabyumva. Ya sponsor aba. Akubro nawe no gafuhira umuntu. Nahise ubu ngo kugira igisponsa. Biracyari muto mufite ubwo kandi inzoga nyinshi ntago ari nziza. Bro nago nzongera nyine subize. Gusa nyine ndumva nkumbuye sister umva nkumbuye kuyavugana nawe pe. Ago sister umukumbura umunota w'isaha sister wawe. Afite akazi kenshi. Umuntu turarana urumva dufite nk'udustori twinshi tunavuye mu kazi iki n'iki nyine narabyo. Ariko buriya ntashaka afite. Sister se sinzi nimba akundana nimba nadakundana nimba byaramujabutse nkanjye simbizi. Akumurusha ubusazi shaho wowe sinzi ariko wowe yituje. Sister ritonda subizi se no kuva na kera turabana. Man yaranjabutse nyine we. Baba shiti bawe bameze bati ko nayiruka kubabona. Baba shiti yanjye ntabwo duherukana neza ariko turashata kuri telefone tukavugana so ntabwo nzi igihe tuzabonana ariko ni vuba cyane. Man ejo ndenda kubonana amafaranga nzakubwira amagare baze dusangira ikibazo. Bazaducinge kabisa aho gakibuze neza cyane. Subizi ntabwo njya gutenguha nyine tu. Ana mpamvu kunengo arega. Ibintu byose ndakubasubiza. Nanjye ubwanjye ntabwo nkabagurira inzoga amafaranga no gisika abana amafaranga bari nta kibazo. Ako simanira kampani ukorera bimeze bito wazanshakima akazi. Ya ntaribi se zashobora kuba secretary. Akaguru nzagashyira hasi wana. Saka bisa ntaribi. Endo nawe tifu amagara. Shabita nyine tu. Allo? Imeze bite? Hawi time tu. Ewa ni sawa kabisa nibere mu rugo. Ewa niko ndahabaye nabi wazukandera nta kibazo ni mu rugo. Ni karibu kabisa bwino ndakubwira uryo bimeze nta kibazo. Baba yagiye mu kazi hari Sandra. Naze baganire. Ndagusobanurira ariko
Nimero ye hari ukuntu iginanira ukuntu. Sawa. Abaje bagiye kuza ahangaha. Nta kibazo nyine tubaye karibu. Ibi twategereze. Nabimaye. Nose kandi Salam, meze tute? Cyane fresh. Uracamo? Ari. Man, ko ntakuzi hano, uri mushyashya? Shandi mushamaze iminsi nk'itatu hano. Makwita nde? Yangita Rio. Okay. Pallaso ari maze? Sha Pallaso nyine ageze mu kanya ariko yarananiwe bamwe ngabaryamye gato. Tumaze kuvugana? Basi kuvugana nyine so ushobora kumuvuga nyine ari mu buriri kuko nibwo yaravuye mu kazi. Okay. So, ni karibu se? Kutaduha karibu wadojeje hanze. Babasaza rigayo tuba turabanje guhabwa amabwiriza. Tugomba kubanza kugenda tukababaza ko ari abantu babashaka. Twebwe dusanzwe tuza hano ntari. Musanzwe mubaza. Ikibazo umuntu abibwirwa n'iki? Twamaze kuvugana bro, wowe humura ntabwo turi abagizi ba nabi. Turi inshuti ze dusanzwe tuza ahubwo nuko wowe niyo mpamvu nkubaje ngo uri mushya nuko twari dusanzwe tuza hano. Okay. Yeah. Sabwo nta kibazo nakenjera. Okay. Hi. Umeze neza ariko Bazabazana udutebe. harya ni Sandrine. Sandro. Ni karibu. Kambaza ni dutebe. Yicaye. Maze mutese. Freshman. Reba wicaye. Ndashaka bazina. Hano nyereshejwe neza. Umeze neza. Ntacyo mbaye ndashima. Ariko uracyanyuka nizere ko Abo nabibagirwa burya iyo mbonye umuntu w'inshuti yanjye wikaduhuje ariko muri abavandimwe Mbese yashize twabonye akazi. karibu rero kabazana icyo kunywa ntacyo igura akantu N'izuba rimeze nabi. Iyo hariyo none ariko nabonye warazanye akazi karamunani Kipasi ndicho nasigaye yarabaye. hakurya tutari mugiye inama mwe ko akazi gakora Se ngiye mba nishoborera. amazi ya kingere cy'ubundi Amaze icyumweru hano. twabonye ntari biti twabonye ari umwana Leo. yarananiye Rio Gwina hakubundi ari meze bite nawe waje niba wigira tubije radio Kandi usigaye wumva nabi shaho. kimwe nawe yaguhamagaye ntabwo wumva Kiba cyumva nabi mana. aya genda rebe hariya ibintu bihari uzane abantu bakize abatumeze Java kandi tebu Bazagukuremo ibyo bivumvuri. ntagamenyera akazi ko sando bazicana Shange nangu. Sando bazicana Yabwiye dufungure kuri gate atubwira ko amaze nk'iminsi 3 tuzibaza tubajije uko bicara tubaje ibibazo byinshi kwinjira byabaye ibibazo rega burya iyo ujana Muri bande ngibiki. afite ubwoba aze ko umuntu ufite abakobwa bashikira bakuru kuki batagikorera Ntabwo tuba duhari. abananiwe bagomba kuza bakabanyamuka Mbona sando nyine vuvo. barakorera ahangaha nyine barahangaha ariko Pallaso niruka hari umukobwa bita vuba Shavu bari mu kazi. yagiye mu kazi kandi araza nimugoroba
nta kibazo ariko ameze neza ufite akazi kenshi ariko akugurira nk'ukuntu uba uje umeze wagira ngo nta bwenge ugira ariko bose nabuze inzira ko wabuze inzira se wabuze inzira aha hose nta nzira zihari mumbabarire ko ntabwo bizongera abanyakira ndaza kugukurayo amajwi imbere mumbabarire rwose vasi banza usubize yino purato nayo barayirya kandi ugiye ufashe neza ahubwo uzuna twibwiye neza hagati aho ngaho ntikigaruka aha ngaha ntikigaruka kuko cyane yasi sorry muryoherwe anyway cheers agere ku nyota kirimo bayeho neza sha bayeho neza rwose wowe banasa sha shana ubivukana nyine tu ikintu cyose umuntu aragiharanira mu buzima Jake Norris ayo fresh tu abisanzura nyine nawe nta kibazo urabona ko naje bwa mbere ndi kukubaza nti se uracyanyibuka sanze kinyibuka abana ahubwo ngiye kujya nisanga ngaha buri munsi karibu rwose simwagiye muzo twinjoyinga hano twabuze ikintu dukora nyine ni ukuri nyamuzo twinywere nyine twisindire byose nta myaka ijana ngiye kumenya abandi bihaje bavuga ngo nta bukwe nta myaka ijana ko kwenjoyinga byaramutwaye igihe cyose ari mu mapati sinzi n'ibyo ari numva yagiye ngaho ari hehe shamani nyine nandi kubwira cya brongo kinshake muri kampani gikoramo nimba nayo biba byamujabutse simbizi nyine mba ndaho nasamye ariko ahantu nayo napurayinze nyine tunegereje ko bahamagara cyangwa nabwo bikanga nkikomereza mu buzima bw'uburyohe gusa none se nabigira nti mwana nyine nise Pallaso ndiruka no kuba pasi bizuma amakuru man nari ikintu kinzanye hano na ba bro mwana byaje kuvamo rwose ibintu bimeze neza turacata kuri telefone akansubiza mukubise ifoto ewan yagiye nimo neza rwose ibintu bimeze neza byatari duhamagaye tuzinwe rero nzabahamagara amasezerano ahubwo bibike rwose kintu n'umugabo ntuzamutenguhe kabisa nese man ubona bigenda ubona hari byavuyemo cyangwa nyine byacyari muri process icyo guhura njye nawe amaso ku maso ariko nitubona n'amaso ku maso nzaba nta gitsinzi byaba byageze neza kandi ni vuba cyane iminsi 3 byaba byaciyemo Sanders Luis de Sardine kandi rasaga tanavuga shanje nabyo mba nzimana mba nibereye mu zanjye ntabwo ugeze muzi se ntabwo yamukweretse ntabwo yamunyetse imana ntabwo yamumweretse kuzabatungura kandi na Sanders ushaka kuzabatungura kiretse niba ashaka kuzabakorera surprise sibyo surprise sister wawe bakora surprise man ahubwo yakaberetse bavuga ati ni boy ashaka kuzabahuriza hamwe abaganize ko vovo ava mu kazi ananiwe akaza atsinze rimwe na rimwe akaza ajya kuryama ariko nagira day off nzabicarika hamwe mubabwire ndari mubereke shabrore kangende man ako ugiye kwera kakanya kwera ubonye bakitse none isugenda cyangwa nuko mani ada ariko umureba ukuntu ko nta nibense bro amwana ni neza ahubwo wowe utunamba ndadushaka ntacyo nakwima umusore wanjye wumva se ahubwo ntabwo muri kabisa nari bugaruke man agomba kugaruka vuba agomba kugaruka kanabasezera amasaha yagiye nakoze man ariko nawe ugira udusure musaza nzaza kabisa mbaka akazi kabaye kenshi ari kabisa reka ahubwo se man ubundi wakujyana iwabo wako kantu akora surprise akajya no kumutungura tukareba kandi ari man kareba kariyo uza neza cyane ahubwo akiri nicyo kirambaye shyiramo man imyenda tujye iwabo turi hakurya icyo kintu cyabaye gisaba uko bimeze tugenda ahubwo
mureke nitegure tujyane iwabo tumukorere muri surprise habati zigira vuba man n'uri turahanyura dutaha niko bimeze kira kabisa hindura vuba vuba turageze ahangazi ni hano manzi akubare tumutungure bro reka dutungure abantu hano reka dusura akabarangiza ahura iki wowe nta kibazo ahubwo Pallaso ugiye kumukora ka surprise ahubwo tubwire surprise this is big surprise tuba tuyizi kuvuga ngo man reka wewe mutuze tuje kugenda katkomane afite umukozi ufunga umuntu anasonera no basize ushaka gusanga banakiryamye reka afite umukozi ufunga umutwe bya dani ubashaka kubyumva wasanga hafunguye turi kumanda wasanga yanafunguye man reba no minota yose funguye man fungura urebe nawe aki n'ubundi se ko tumenyeranye fungura urebe man arafunguye man twaheze inyuma y'urugi kuri bafunguye Sasa man Asu, waryamye mani. umeze bite mwa ko muzana n'igikundi cyinshi cyane cyose kije Abire gundi. Nabwo se kamera ndi gutesha. Kamera kamera mama wari icyo abantu bose ko ubundi uzaye nyine iki gikundi cyose kije gukora iki kubaza byinshi. Nize bita. oya kubundi oya nta kumwa iki ari cyo mwanguri ahubwo kabujama ako kubizika hano haza abantu bizi ubundi mwe mwarize tubona ase muzi icyongereza barize man uragize mwe aho reka tuvugane no mu icyongereza abatsindwa nyine ndatemeye ko hi how are you I'm good. How are you? sit down Simbare habatinze nicyo rero uvuze Rwanda navuga icyongereza nicyo rero hasi tubiretse mbese ko mudakomeje mu bivuga mu cyongereza mukamucere hasi icyongereza twavugaga ko muvuga ikinyarwanda okay tubireke ahubwo aravuga ngo twumvikane mbese twicare hasi murashaka nta nakari umwana okay mwe muri aho gato nda katubaye ngabona genda urebe ibibaye genda urebe katubaye